ma wera dore ubu minsi iranshita wagira ngo ndwaye ubushita benshi ngo nta mvura idahita nyamara ibyanjye mbura uko mbyita bituma mpinduka ubutita kuki iyi nzira irimo amahwa uwo mbwiye ati sawa ariko bwacya karumagihwa maze umwanzi wanjye nawe ati awa ni kuki iyi nzira itampira ibyo ntetse bigashirira amaso yanjye agahora na marira aho si satani unyibasira utuma mbura uwo ntakira njya mu murima w'amasaka maze amahundo yo ntashaka akaba ari ya nyuma ho paka ntazi ko nshaka inkihaka njye nshaka umurima wera kandi mu mushike niho bibera ariko unganya mbwira ko ntaje kera ati waragiye urahera aho ntiwagiraga ngo nzaba masera ubwo si umbwira ngo mureka kure namutegereza nkaba ndi buture ubwo se ababara ari ku bwambure nahamya ko atari injumbure ubwo nahinga imbuto y'indobanure nshaka umurima utarumba kabone n'ubwo wabo nsumba aho guhinga mu itumba bikarengaho bikarumba ejo nkazaba mu bahumba aho nabyaye bakarurumba mbaza muzehe utanshuka ati shaho reka guhubuka ubwo uriye ugenda ukururuka ko nduza akunda gusuka uyabuze ntiyagutuka ishakira umurima urumbuka uwo ubwiye akanga uzirinde kumuhata kandi uzashaka uzi guhata uwo no mu mudugudu barata aturimo urabyumva rata nanjye ati ndabyumva data ati shaho reka kwiruka hatudasubira ku isuka uramenye ntujye wishuka abubu bashaka mu mufuka nta n'uwo wasiga mu iduka nk'ubu nkoze ikosa rimwe risa ngashaka ukunda umusa uwo tubyaye akanga kumwonsa kubwo kwita kukwasa murumva uko byaba bisa reka nze mbature na njoro ngende ntwaye n'umuhoro nzajya ngenda no mu ijoro nshakira ubwatsi mu makoro ubwo bidasaba umusoro bishobora kuzaba amahoro irankunda Jacques.